umuntu ufite Yesu muri we ararwanwa ariko ntagira ate ubize sama dosiye abahari aratuhagurukira ariko umugambi w'Imana ni ugutsinda ku buzima bwacu igihe cyose uzicara ukabona utarwanwa bibiri ibanga rikomeye umukristo utarwanwa nta kintu afite kuko umuntu ufite imari wese arahigwa mugore utwite baramuvuga sha abantu bafite Yesu muri bo basimbuka impfu zingana iki nyinshi amen imuhumure yaduhaye umwana wayo izamuturindira iturinde natwe ubwacu utunga Yesu ni inyungu zacu narivuze ngo abantu bafite Yesu muri bo basimbuka impfu zingana iki nyinshi amen imuhumure yaduhaye umwana wayo izamuturindira iturinde natwe ubwacu utunga Yesu ni inyungu zacu kumwakira abantu bamufite basimbuka impfu zingana iki nta mwanya mfite ngo mvuge ba Dawidi murabizo basimbutse ba Yosefu mu nzobo murabizi ntitwajya kuvuga barageye tuvuga n'iby'abandi ariko natwe dufite ibyo twavuga kambabwira urwo nasimbutse 2018 nagiye kwigisha ikibungo narindi hehe paruwase ende kwihe paruwase hafi y'isoko ni hehe apana rubimba sake kumberi haburwa n'umushumba witwa Eric twariganye umushumba Eric yakoze n'impanuka ari inshuti yanjye twariganye yari antumiye mu giterane cyahuje amakorali yose yakiriye gice ikuruhimba saa 8 ndikwigisha abantu bafite Yesu dusimbuke mpfunyeshe ngiye kumva numva ikinya kiramfashe ku uyu musaya ndi kuvuga ibihumbi n'ibihumbi bicaye imbere numva nk'udushishi turi kuntondagira navuga kumva umusaya uri kungana gutya nakora ndametriza ndavuga ndabe singiye wabonye va ku ruhimbi banjyanye aho banyakirira ntamiye ifiriti yanga gufata iratakara Yesu usimbuke mpfu nageze mu rugo ndaryama mbyutse mu gitondo nsanga umuntu uri hano paralize njya se hashika dogiteri avuga ati warwaye icyo bita paralize partial ni ukuvuga ngo wahengamye atahubwo byari no kumanuka aha ngaha banyandikira kine banyandikira imiti 260 mari uhafu kwezi ni muri kine uko nyine nasenga bigenda bigaruka n'ubumba numva bakantu kagasiri ku gatoya uriya dusimbuka impfu kuryama ukabyuka arararara iyo turyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mia turindwa turindwa nimba uryama ukabyuka hari urupfu uba wasimbutse buri mwese hari uryama yikontora hari utamba ma hari uwasama hari uwayu ariko data we tugasimbuka impfu nyinshi umuntu ufite Yesu muri we ararwanwa ariko ntagira ate ubize sama dosiye abahari aratuhagurukira ariko umugambi w'Imana ni ugutsinda ku buzima bwacu igihe cyose uzicara ukabona utarwanwa bibiri ibanga rikomeye umukristo utarwanwa nta kintu afite kuko umuntu ufite imari wese arahigwa mugore utwite baramuvuga sha ok asaba umuntu arikoza akavuga ngo ngewe ngo ngwaha ngo baramvuga bavuge nde ntiwaje wizanye cara bakuvugaho ntabwo baza kuvuga igihe kirekire n'iminsi mike bakataka undi umuntu ufite Yesu muri we ararwanwa ariko ntagira ate hatsi umuzi ngo ngo hano mwaje ngo ngo ni mwijuru hano hano baravu niba hari abantu bavuga ni hano Yesu we icya gatatu kiranga umuntu wakiriye Yesu muri we akamukumve neza aratungurana aratu murabyumvise agira ate yewe we ava mu bukode atunguranye agura pariseri atunguranye agura imodoka atunguranye sako muri gutinda kubyumva agira ate ariko ndagushimiye Imana ndumva hari itungurana rigiye kubaho ndumva hari ugutungurana kugiye kubaho ndumva hari ugutungurana kugiye kubaho ko numva ugiye gutungurana ko numva hari uyu mwaka utarashira Imana iguhe gutungurana ariko mwanyumvise
uyu mwaka utarashira data kumpere gutungura abantu hari byo bari bateze bari byo barebaga bakabona bita mana ndagira ntewe nyamara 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 ndumva hari ikintu kigiye kuba ndumva ku bantu bafite Yesu hari ugutungurana kugiye kubaho kandi dore ikimenyetso uneza amatwe dore ikimenyetso cy'uko hagiye kubaho gutungurana ku bantu bafite Yesu itwicaye muri metero itwicaye muri metero umuntu mwicaranye waruzwe muri carana muhindukirire muri metero umukoreho muhindukirire dore ikimenyetso cy'uko ugiye gutungurana mumbwirire ngo ikimenyetso cy'uko ugiye gutungurana suko wasaga akoko ntabwo ari uko wasaga ntabwo ari uko wambaraga icyo ni ikimenyetso kimwe cyonyine mubyumve icyo ni cyo kimenyetso nguhaye nuko se ntabwo ari uko ibintu byaje bundi kimenyetso cy'uko tugiye gutungurana ntabwo ari uko byari bimeze hashimwe imana tuyihe icyubahiro kandi eko ngaho ngera umumbwirire ngo uyu mwaka utarashira utungurane mu kazi utungurane mu muryango utungurane mu itorero utungurane mu masomo utungurane muri korari haleluya curuza ibisheke muri 2024 i Kamembe curuza ibisheke avuye kubirangura umukecuru twari duturanye arandeba aravuga ngo uyu mwana wahetamye ibitugwirwa yikore ibisheke atya umwana azafata abyaye muzi ko nabyaye mwamubonye umukobwa uraza sinatunguranye hari abakubwiye ngo ntacyo uzimarira ngo ntuzashaka ngo ntuziga ngo ntuzubaka ngo ntuzabyara uzabatungura mvuze nabi icya kane kiraho umuntu wakiriye Yesu muri we tugereranya n'umugore utwite icya kane kimuranga agira umwambaro umutandukanya n'abandi muzareho umugore utwite ntabwo yambara ubuntu umuhambiriye usanga agira imyenda ye ku buryo umunyura akavuga ngo uyu muntu aratwite mureke twambare nk'abakirisitu ku buryo umuntu wese urebye imyambarire yawe ariko uyu muntu yambara nk'abakirisitu mwebwe ino ntibyari byaza ariko twebwe i Kigali iyo tuba ntumenye umugore ntumenye umukobwa abantu bose baba bitwana dutoya nimwambare nk'abantu bakiriye Yesu muri bo amen agira umwambaro we wakiriye Yesu ega impamvu tutambara nk'abandi si uko tutabitatubera ariko uri muri twe ntabyemera ujya gushyira amahugu yatikuramo ntibyemera reka da peki si ibintu muba mwambaye bimeze bityo araberaga ati barasaze ntabwo twasaze n'uri muri twebwe niko abishaka gatanu ikintu cya gatanu kiranga umuntu wakiriye Yesu muri we kararyoshya aka ka gatanu umuntu wakiriye Yesu muri we arateta agira ate Yesu uzareba umugore utwite bari bebeza njya mbireba murabona kuri umukobwa wacu ni mukuru ariko nyina mutwite narasatse uzi ko hari igihe yabyukaga de azi ko tuba mu nzu dukodesha kubona amafaranga ni ikibazo washeri umwana wawe ngo ndikumva ashaka inkoko kandi ngo natayibona ngo ndapfa pekawe guteta sha ufite uwo dutetera iyo ufite uwo utetera urateta ese muranyumvise ibintu mvuze tugomba guteta kubera ko uyu mwana uri muri twe afite se kandi ibyo dukeneye isara bifite n'udateta uzaba utwite ikinyenda iyo dufite uwo tubwira turateta murakumvise aka kantu kantu ka gatanu karanga umuntu ufite Yesu muri we arateta nabwiye mu gitondo twe warukurikiza ukuntu twabaye kuko tujya tuza hano tugaceza nta n'imiziki irimo umuntu agaseka ntawe umukirigise bade ariko ibitangaza biragwira amen ntubona udateta ujya umenya ko ntacyo ufite ufite abantu babaraka no mu rusengero ubona yiraka tuburakarirane aho waje wizanye
uje kubonana na se w'umwana wo kumutereta ngo agirye gupangira kasanga wigize umuhatari ngo bakubyine ese tukubyinira twebwe twarago waje ngo tubaririmbire mwagiye muririmba mwabaye no gufashwa gufashirizwa se ajye muza mu gateta ku uyu mugabo ntatikagira waba mugufi ariko uyu mugabo ni namwiza bose nabe abagufi abarebare ababihanga ako yeso akore mwagiye muteta mwakagira imana haleluya tujye dutetasha hari ubuzima twabayemo hanze tazi uko bishima tazi uko bateta ariko ube warababariye iwanyu kwa soko kuruziriya nugera na hano ubabare kundi hano niho turuhukira icya gatandatu kiranga umuntu wakiri Yesu muri we aca bugufi aca abantu bafite Yesu muri bo aca bugufi ntabwo umuntu yishyira hejuru yigira igitangaza nta kimurimo ariko abantu bakiriye Yesu mu ndangagaciro zabo harimo guca waguze imodoka ca waguze inzu ca wabyaye ca wagaraduwetinze ca abantu bagica bugufi muzare umukobwa utari wasama inda hari udukweto bagira dufite amataro maremare naratubonye iyo akambaye rero mbona yisize hejuru ariko iyo amaze gusama urakambara ashaka ko bita barilene aratuze ku buryo agenda yaciye abantu bafite Yesu muriho haba ibyo kwimanika bigira ibitangaza udafite abantu bafite aho bahamagara abo basura abo basangira ariko iyo amaze kwakira Yesu mu ndangagaciro habamo guca bugufi icya karindwi ngo nivuge ikindi cya nyuma dusenge icya karindwi kiranga umuntu wakiriye Yesu muri we kinyarwanda kiwacu yumvuka se muraza kukimenya arahurwa guhurwa murabyumvise guhurwa ari ibintu azinukwa guhurwa umuntu wakiriye Yesu twagirenje n'umugore utwite arahurwa guhurwa reka nkoresha aka kantu umudamu utari yasama cyangwa umukobwa utari abarya ibintu byose iyo umwana amaze kugeramo rero nawe hari icyo yakubwira ati uhereye none ikintu cyitwa ibitoki n'isafuriya babitetsemo ndabikwiyamye n'ujye ubibona ujye uruka ugire isesemi ahubwo ngewe icyo nshaka ujye urya ibinonko ujye urya amakara Yesu we uyu mwana iyo atugezemo hari ibintu bituhira byaryohaga niyo mpamvu Pawulo yabwiye abikora ino ngo nyamara ibyarinda mu yanjye ngo nabihinduye igihombo aravuga ngo kubw'uwo ngo nahombye byose ngo niyo mbirebye mbona bimeze nk'iki inzoga ziraryoha kuki tutazinywa uri muri twe ziramunukira nabikunda ubona umuntu akinywa kabona umuntu agisambana kabona umuntu akigira ishyari harahurwa iyo wahuzwe otomatike hari ibyo utarya ntabwo muzi abahungu bageze ibaburoni barahuzwe Daniel igice cya mbere umurongo w'umunani ngo babazanira vino n'inyama byaterekesherejwe kuko bari barahuzwe ngo barabangira bavuga ngo bagambira mu miti baravuga ngo hoya ntabwo tuziyandoza ariko ibije byose muramu ibije mu karye ukabona umuntu ntacyuzu ukibaza impamvu hari ibyo yariye ukabona umuntu ntagise ukibaza impamvu hari ibyo yanyweye umuntu wakiriye Yesu muri we arahurwa dufite ibimenyetso bigaragaza ko abantu bamaze kwakira Yesu bafite icyubahiro muzare abagore batwite ntibubahwa ayayayaya ndafite amakuru ndabiza ari serivisi bahabwa mbere y'abandi kubera ko bamaze kwakira umwana mureke Yesu abe muri twe akorere muri twe avugire muri twe agendere muri twe turagushimiye kuko uhembuye ubugingo bwacu umwami turagushimiye dusanze ko kugutunga biruta ibindi byose haleluya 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 kuba muri wowe n'iby'igiciro kuba muri wowe uraturinda kuba muri wowe uraturwanirira kuba muri wowe uduha amahoro kuba muri wowe uduha uburinzi kuba muri wowe uduha icyubahiro haleluya haleluya icyo imiryango itaduha icyo inshuti zitaduha ariko kuba muri wowe haleluya n'iby'igiciro turagushimiye